izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amina. Inema y'Umwami wacu Yesu Kristu, urukundo rw'Imana Data n'ubusabane kuri Roho Mutagatifu bihorane namwe mwese. Namwe kandi muhorane. Bavandimwe tugarutse muri aka kanya imbere ya Nyagasani kugira ngo tumuture iki gitambo cy'Ukaristiya dusabira umuvandimwe inshuti yacu Mama Rwanda Esperance Mukashema, dusabira Sisi, dusabira Sipiriani, dusabira Sheja, dusabira n'abaguye bose biciwe igakurazo bishwe na batayo ijana na mirongo itanu na karindwi yari iyobowe na Generali Fred Ibingira. Turasabira rero abantu tuzi, ntabwo dusabira abantu tutibuka, ni ukuvuga abepiskopi batatu, abapadiri icyenda, Sheja umwana umwe, n'uwihaye Imana umwe Nsinga wari umufurere w'umuyezofite. Aka kanya turazana mu biganza byacu imbere ya Nyagasani abantu bose tuzi baguye hirya no hino, cyane cyane uyu munsi turatekereza abaguye ibusasamana, ababikira bizuka, ubwo turagenda tuzamuka n'ikibuye tukizamuka mu minsi mike turaba turi mu Ruhengeri, turi muri Gisenyi na Ruhengeri, kuko naho haguye benshi. Iyi minsi mirongo itatu izarangire nibura ya mapping report, ya mapping yakozwe n'umuvandimwe inshuti yacu dufite, dushaka n'uko yamenyekana byuze tugeze muri kimwe cya kabiri, kuko nayo tuzagira igihe cyo kuyizirikana. Ni ikarita yakozwe na Rushongoka, kuko ni ikarita yerekana aho Abanyarwanda baguye, ubwo batubwira ngo hapfuye abantu maganina ibihumbi, menyari abantu maganinani, hafi miliyoni, Rushongoka afite miliyoni ebyiri, hafi n'ibihumbi magana arindwi. Ubwo urumva ko Abanyarwanda barashize, ahubwo ntitubizi. Reba abaguye muri Congo, abaguye mu Rwanda, ni benshi cyane tuzana muri iki gitambo cy'Ukaristiya, ni wo burabwiye ngo ni abantu tuzi dufitiye amashusho yabo, tuzagerageza no kuyashaka kugira ngo ajye agaragaraho dusengera. Twangerera ibyaha byacu bavandimwe, kugira ngo dushobore kumva ijambo ry'Imana twategura uyu munsi, duture n'iki gitambo gitagatifu cy'Ukaristiya dufite umutima usukuye. Nyagasani Yezu, we wazanywe no gukiza abafite umutima wicuza, Nyagasani tubabarire. Nyagasani tubabarire. Kristu Yezu, wowe ugendana natwe ukaba uturangaje imbere kugira ngo uzatugeze kwa Data mu ijuru, uzadusubize gakondo yacu, Kristu tubabarire. Kristu tubabarire. Nyagasani Yezu, wowe uduhamagarira kubabarira abaduhemukiye, kugira ngo twumve nuko imbabazi z'Imana zatugeze mu mutima, tuzapfana ibyishimo, Nyagasani tubabarire. Nyagasani tubabarire. Imana ishobora byose, nyirimpuhwe, nyirimbabazi, nyirubuntu budashira, nitubabarire, dukize ibyaha byacu, ituvure ibikomere by'umutima n'ibisare byo mu bwenge, maze umunsi umwe izatugeze muri bwa buzima bw'iteka duharanira, kubwa Yesu Kristo umwami wacu. Amina. Usabe. Mana nyirubuntu budashira, muri aya masengesho tumaze iminsi dukora, waduhishuriye ko abasaza bashobora kwitwara nka Eliyazari, uduhishurira ko abakiri bato bashobora kwitwara nk'aba basore barindwi b'Amakabe, uduhishurira ko abamama bashobora kwitwara nk'uriya mumama wemeye ko abana be bapfa kugira ngo bagire ubuzima bw'iteka, aho kubaho bameze nk'abapfuye bahagaze. Uraduhishurira uyu munsi Nyagasani ko n'abasaseridoti n'abiyeguriye Imana n'abapasitoru n'abashehe abavuga ijambo ryawe nabo bagomba kwivugurura no kuvugurura imikorere n'imigenzereze yabo.
tega amatwi amasengesho tugutura muri iminsi 30 maze ubabarira ibyaha byabo abadohotse n'abatengushye ku butumwa abari mu murongo mwiza ubongerera imbaraga za Roho Mutagatifu dukomeze dushakashaka uruhanga rwawe rubengerana tubisabye mu izina rya Yesu Kristo umwana wawe umuvandimwe n'inshuti yacu umwana wawe mubana mugategekana mu mwe bwa Roho Mutagatifu uko ibihe bihora bisimburana iteka amina isomo rya mu gitabo cya mbere cy'Abamakabe umutwe wa kabiri igice cya 15 kugeza ku 29 muri iyo minsi abatware b'ingabo z'umwami bari bashinzwe gutesha rubanda iby'iyobokamana bazi modini bazanwe no gutura ibitambo abayisraeli benshi barahabasanga ariko Matiyasi n'abahungu be bajya ukwabo abatware b'ingabo z'umwami niko guterura babwira Matiyasi bati uri umutware w'ikirangirire muri uyu mujyi ushyigikiwe n'abahungu bawe n'abavandimwe bawe ngaho rero ngwino ari wowe ubanziriza abandi kubahiriza itegeko ry'umwami mbese nk'uko amahanga yose abantu bo muri Yuda n'abasigaye Yerusalemu babigize bityo wowe n'abahungu bawe muzabarirwe mu nshuti z'umwami muzagororerwe feza na zahabu n'ibindi by'amoko menshi Matiyasi asubiza mu ijwi riranguruye ati niba imiryango yose ari mu gihugu cy'umwami imwumvira buri muryango ukirengagiza imigenzo y'abasekuruza bawo igakurikiza amategeko ye njyewe abahungu banjye n'abavandimwe banjye tuzakurikiza isezerano ry'abasekuruza bacu Imana iraturinde kwihakana amategeko n'ibikorwa tugomba gukurikiza ntabwo tuzumvira amategeko y'umwami atuma duteshuka ku migenzo yacu ku buryo twabogamira iburyo cyangwa ibumoso ngo amare kuvuga ayo magambo umuyahudi aratambuka bose bamureba kugira ngo aturi igitambo ku rutambiro rw'imodini nk'uko iteka ry'umwami ryabitegekaga Matiyasi ngo abibone ishaka irimugurumamo yumva agize akanyabugabo uburakari buba bwose maze ariruka amusogotera ku rutambiro umuntu w'umwami wategekaga gutura ibitambo na wamutsindaho no ku rutambiro ararusenya yarwaniye amategeko ishaka nk'iryo Penihasi yigeze kugira igihe yishe Zimiri mwene Saru nuko Matiyasi atera hejuru mu ijwi riranguruye abwira umujyi wose ati abantu bose biyumvamo ishaka ry'amategeko kandi bakaba bashyigikiye isezerano nibakurikire Matatiyasi ubwe n'abahungu be bahungira mu misozi basiga mu mujyi ibyo bari batunze byose nuko abantu benshi bifuzaga gukomeza ubutungane no gukurikiza amategeko baramanuka bajya kwiturira mu butayu bavandimwe nitwakire neza ijambo ry'Imana Zaburi turasoma ni Zaburi ya 50 mudukubo 49 ugendera mu butungane Imana izamwereka umukiro wayo musubiremo ugendera mu butungane Imana izamwereka umukiro wayo Imana nyamara ari Uhoraho ivuze ijambo rikoranye isi yose guhera mu burasirazuba kugeza mu burengero bwayo Imana irabaganiriye kuri Siyoni y'ubwiza buzira inenge ugendera mu butungane Imana izamwereka umukiro wayo nimunkoranyirize abayoboke banjye babandi twagiranye igihango kigasozwa n'igitambo tega amatwi umuryango wanjye ngiye kuvuga njyewe Imana haba n'Imana yawe
ugendera mu butungane Imana izamwereka umukiro wayo. Ahubwo jya utura Imana igitambo cyo kwishimira kandi wuzuze amasezerano wagiriye umusumba byose, hanyuma uzabone ubunyiyambaza igihe cy'amagorwa. Ubwo rero nzagutabara maze nawe uturingize. Ugendera mu butungane Imana izamwereka umukiro wayo. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. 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 Alleluia, alleluia. Nimunangire umutima wanyu. Ahubwo mutege amatwi mwumve ijwi rye. Aleluya. Nyagasani Yesu nabane namwe. Aleluya. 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 Nyagasani Yesu nabane namwe. Namwe kandi muhorane. Inkuru nziza ya Yesu Kristo uko yanditswe na Luka. Ntabwo ikuzo muri icyo gihe Yesu amaze kwegera umugi no kuwitegereza arawuririra avuga ati, ubonye uyu munsi iyo ugera waramenye icya guhesha amahoro. Noneho rero byarakwihishe, n'iminsi iragusatiriye, maze abanzi bawe bazakugote, bagutangatange, bakwagirize impande, kandi ntibazagusigira n'ibuye rigeretse kuri rindi, kuko utamenye igihe Imana yakugendereyeho. Iyo ni inkuru nziza ntagatifu. Uragasingizwa Kristo. Bavandimwe, dukomeje rwa rugendo nk'uko twabivuze mu isengesho ry'ikoraniro. Amasomo yaraduherekeje kandi yadufashije kugenda tuzirikana ibintu byinshi. Twabonye ko abasaza abakambwe bafite urugero mu musaza Matatiyasi. Matatiyasi ni umusaza w'umukambwe usheshe akanguhe, wanze guhemuka ahubwo yemera gupfa. Ubonye abasaza b'iwacu babaye nka Matatiyasi, bakanga guhemuka, bakanga kwandavura, bagahagarara ku kuri, kandi akaba ari nako bigisha abakiri bato. Twabonye kandi ko abamama ba mutima w'urugo nabo bafite ubutumwa bwo kurera abana babo, babigisha nk'uriya mumama wemeye ko abana be barindwi bapfa bose, yewe n'uwari ugiye gusigara akamubwira ati aho kugira ngo ubeho ariko umeze nk'uwapfuye ahagaze, nge mpisemo ko wapfa. Abamama rero nabo bafite uruhare rwo kwigisha abana babo umuco mu Nyarwanda, umuco uzira ico, kugira ngo abana babo bakure bumva ko icya mbere ari Imana n'inshuti nabo ubwabo ntibiyibagirwa. Twabonye ariko n'urubyiruko narwo rwagombye gushirika ubute, rukamenya ko urubyiruko ariho maboko y'isi, maboko y'igihugu. Tubona bari abasore barindwi bemeye gupfa, bakemera guhara amagara yabo aho kugira ngo bateshuke ku mategeko y'umuryango. Ariko nanone twabonye n'umugabo w'umukire w'umukungu cyane Zakewu, kugira ngo abone Yesu. Ese twebwe turashaka kubona Yesu muri aya masengesho? Uyu munsi tubonye umusaseridoti Matatiyasi. Matatiyasi uyu ni urugero rw'umusaseridoti wanze ibyubahiro, akanga guhemuka, akanga
muba nubuyu munsi muba korera abamamaze ubukamana Matatiasi n'urugero rukomeye uyu munsi ngira ngo tuzirikaneho uyu Matatiasi kugira ngo tumwumve neza n'ukwinjira mu mateka ya Isiraheli muri revolution yaje kubw'umwami Antiyokusi abantu bagahungira mu butayu bikozwe n'abashinzwe ubukamana ibi rero kugira ngo tubyumve twakumva byandi by'abantu umuntu yatangiye kuvuga nk'ibitubamo twebwe imirimbanyi z'ubutabera n'uburenganzira bwa muntu iyo bashaka kugucecekesha bakubwira ngo ngugiye muri politiki kandi uri umupadiri iyo umupadiri agiye gufasha abakene nta kintu bamubwira avuga ko ari umugira agira neza ariko umupadiri abaje ati abo bakene kuki bakenye bashaka kukumvisha ko winjiye muri politiki ubaye umukomunisti hari umusenyeri hano muri Amerika y'Epfo wabivugaga yitabye Imana ariko n'ubu baracyabafite bameze batyo uwo musenyeri yitwaga Elder Kamara yavuga ngo iyo yagiraga neza agakora ubugira neza baravuga ngo Elder Kamara ni umutagatifu yabaza ati ariko se niba nahaye umwubakiye inzu mukavuga ko ndi umutagatifu nababaza ngo umuntu kuki adafite inzu yo kubamo mukanyita umukomunisti ubwo ngubwo ntimwinyuramo ntabwo nimwivuguruza iyo mpaye umuntu umugati wo kurya bavuga ngo ngari Elder Kamara ni umutagatifu nabaza impamvu umuntu adafite umugati wo kurya mukavuga ngo ndi umukomunisti ibi mu Rwanda kwabigereranya n'abantu n'impande ebyiri twagize kandi tuzi tugomba gutekereza z'abepiskopi abantu bajya bavuga ngo musenyeri Vincent Nsengiyumva ngo yavugiye icyivugo Habyarimana yamuhaye icyivugo none se kardinali yakoze ibiki kuri sitade Amahoro yavuze ngo ahubwo ngo ni Imana yahaye isi ni Yesu Kristo wenyine kugereranya Kagame na Yesu Kristo ibyo kardinali yakoze byo kuki nta muntu n'umwe uyu munsi uramubwira ati watati igihango kardinali Kambanda yatati igihango cy'umwepiskopi yatati igihango cyo kuvuga inkuru nziza uyu Matatiasi rero araduha gusuzuma abatwereka iyo bukamana no kuvuga abasaseridoti abapasitoru abashehe babandi bose bavuga ko bamamaza ijambo ry'Imana ahubwo icyo bamamaza ari ukugira ngo ijambo ry'Imana ribatunge babona amaturo ibyo bintu bakristo baba ari kutwumva uyu munsi baba bagize bate dukwiye guhaguruka abantu nk'abo tukabima amaturo yacu niba tuvuga ngo twivumbure kuri leta itadukorera kuki tutakwivumbura kubihaye Imana batadukoresha ahangaha ntabwo nshaka kuvuga ngo kugira ngo ngomeshe abakirisitu cyangwa ngomeshe abantu ariko hari ubwo umuntu yibaza akibaza niba koko abo bantu bakwiye ibyo mwe bavuga uyu munsi rero ndagira ngo mukurakora Matatiasi turebe Yesu wageze icya kabiri ndagira ngo turebe Yesu wageze kuri Yeruzalemu akayiririra hari mu gice cyo kwibuka Kizito Mihigo kwavuze kuyoboka Imana cyangwa se ku bumenyi ncengera mu myemerere bushingiye kukurira ese twaba tuzi kurira cyangwa turira y'ingona kwaba tuzi kurira iyo tubonye abantu umunyamakuru utinyutse kuvuga afatwa agafunga tuzi kurira twamenye kurira igihe twabonaga abantu bahagarikwa kuri za bariyeri bakabatema amajosi umuntu ngazira yuko gusa adahuje n'undi amazuru umugani wa Kizito Mihigo twamenye kurira igihe twabonaga abadama bamama babafomoza bakabashinga ibisuti aho mu ndi byara twamenye kurira kuba rero tutazi kurira n'ubukirisitu bwacu ntabwo bufite imizi Yesu ageze kuri Yeruzalemu arayiririra natwe dukeneye kuririra u Rwanda dukeneye kuririra abanyarwanda dukeneye kuririra u Rwanda ko umuntu nka idamange umucikacumu iyo ahagurutse akavuga bamuta mu buroko umuntu nka Rashidi yahaguruka akavuga agatabwa mu buroko umuntu nka Cyuma yahaguruka akavuga agatabwa mu buroko ngarukiye kuri Cyuma kugira ngo twanzure nge natangajwe na biriya bintu nekira kinamico barimo
kugeza ubwo noneho ntabwo ngiye kuvuga ngo nabashinga abashinja byaha ahubwo abahimba byaha abahimba byaha noneho niho babonye ko cyuma yarenganye ubwo se umwavoka twe twishyura amafaranga yacu kandi twe turi kubishyura bari abavoka uwo mwavoka agira mwereze na message ndamubaza ari ngo kuki yatugambaniye ibyo ni kuki tutari kubibona iyo mikino ni imikino bwoko cy'abavandimwe mutekereze ko ibi bintu turimo dusaba kureka amaranga mutima cyane ariko bikana dusaba guhumura tukaba nka Matatias ye singe guhamagara abantu ngo duhaguruke dutsinde abantu hagati y'ingoro n'inkota ariko hari indi nkota inkota y'ukuri ijambo ry'Imana ni nk'inkota ya mujyabiri ririnjira mu bwenge rigatema ryinjira mu misokoro rigatema turyumve kandi turekere duhindure turyumve riduhindure mu mitima twemerere duteme kugira ngo rivanemo amacakubiri rivanemo inzangano rivanemo mu nyangire rivanemo amatiku rivanemo bya bindi byose bitubuza gusa na Yesu Kristo kandi aricyo twahamagariye umubyeyi bikira Mariya nyina wa jambo w'ikibeho tuzatangira novenier ejo aduherekeze muri uru rugendo kandi atwigishe gukunda Yesu Kristo atwigishe kurira atwigishe kuba nka Matatias duhaguruke kandi ntabwoba tuvuge tuti ntabikwiye twebwe n'abacu twebwe twemeye kumvira nyagasani kumukunda no kumukorera aho kumugomera ngiki kizadusubiza muri gakondo ngiki kizaduma dusubirayo twese hatagiyeho bamwe ngabandi basigare cyangwa se ngabasohotse nabo bazagaruke nabo bazanye intwaro kongera kurwana ntabwo tugomba gusubira mu by'ingwano ngo bamwe bagende abandi bagaruke bamwe bagaruke abandi bagende ibyo bintu tugomba kubyanga kandi koko tuzabisaba nyagasani tuzarangize iyi minsi 30 yaraduhishuriye byibuze twebwe duhurira aha ngaha ibyo twabwira abandi bavandimwe n'uburyo twabibabwiramo nyagasani Yesu nabane namwe namwe kandi muhorane tugiye gutura igitambo gitagatifu umubiri n'amaraso bya Yesu Kristo kumve iyi ndirimbo idufashe gucengerwa n'ijambo rya nyagasani kandi dufashe no gutegura imitima yacu duturi iki gitambo Yesu Kristo ubwe yaturaze. Bavandimwe nimusabe kugira ngo iki gitambo cyanjye ari nacyo cyanyu kinyura Imana umubyeyi wacu udukunda byahebuje nyagasani nyagasani akirana ubwuzu iki gitambo
uherejwe n'umuryango wawe maza ya maturo ya kiliziya yawe aturonyera amahoro n'umukiro aturonyere gukundana no kubahana aturonyere ukuri n'ubutabera ku bwa Yesu Kristo umwami wacu amina nyagasani Yesu nabane namwe namwe kandi muhorane imitima yanyu nihugukira iby'ijuru tuyerekeje kuri nyagasani dushimire nyagasani imana yacu birakwiye kandi biratunganye ni koko birakwiye kandi biratunganye ni ngombwa kandi birimo agakiza ko tugushimira iteka n'ahantu hose nyagasani dawe nyir'ubutagatifu mana ishobora byose ugahora witeka ku bwa Yesu Kristo umwami wacu ubwe yatinyutse kuririra kuri Yerusalemu atwigisha ko natwe dukwiye guturika tukarira imbere y'abanyarwanda bacurwa guma na buhoro bacurwa bufuni na buhoro kugira ngo tubone amahoro twikubita imbere y'ibipfukami tukubita imbere y'uruhanga rwawe mana y'ishema duture amarira avuye ku mutima dusabira isi yose amahoro dusabira abanyarwanda kumvikana kwigorora no gusabana imbabazi no kubabarirana muri iki gitambo cy'Ukaristiya nyagasani Yesu yongeye kuduhuriza hamwe kugira ngo tubabarirane dusaba imbabazi iwawe nyagasani soko y'imbabazi umva amasengesho y'umuryango wawe maze wemere ko amajwi yacu afatanya n'ay'abamarayika bawe turirimba igisingizo cy'ikuzo ryawe tuvuga ubudahwemba tuti nyir'ubutagatifu nyir'ubutagatifu ikuzo ryawe nahabwe impundu Nasingizwe uje mu izina rya Nyagasani nasingizwe impundu mu ijuru koko rero uri nyir'ubutagatifu nyagasani ukaba n'isoko y'ubutungane bwose none rero umubyeyi wacu turagusaba ngo usakaze roho wawe kuri aya maturo yacu twazinga kwegurirwe kugira ngo yatagatifuze ahinduke atubere umubiri n'amaraso bya Yesu Kristo umwana wawe inshuti yacu n'umuvandimwe wacu muri byose ubwe nyine muri rya joro yatanzwemo uko yagakunze abe bari munsi yashatse kudukunda kugeza mu ndunduro nuko nimugoroba asangira n'inshuti ze afata umugati mu biganza bye bitagatifu arawumanyura awuha umugisha nuko awuhereza abigishwa be avuga ati nimwakire maze muryeho mwese iki ngiki koko n'umubiri wanjye ugiye kubatangirwa nkuko yari amaze kubigenza barangije kurya afata inkongoro mu biganza nanone arashimira nuko yereza abigishwa be avuga ati nimwakire maze munyweho mwese ingi koko n'inkongoro y'amaraso yanjye y'isezerano rishya kandi zahora witeka agiye kumenerwa mwebwe n'abandi bose kugira ngo mugirirwe imbabazi z'ibyaha ibi mujye mubikora bibe urwibutso rwanjye iri ni iyobera rikomeye ry'ukwemera turamamaza urupfu rwawe nyagasani tugamye izuka ryawe kugeza igihe uzaza mu ikuzo none nyagasani mu gihe twibuka urukundo izuka by'umwana wawe tugutuye umugati utanga ubugingo hamwe n'inkongoro umukiro tugushimira ko twe turura no kugushengera tubagoreza aya maturo kandi turakwinginga twiyoroheje ngo uhugukire amasengesho uturwa na kiliziya yawe guhera mu burasirazuba kugera mu burengero bwaryo guhera mu majyepfo werekeza mu majyaruguru wumva amasengesho y'umuryango wawe maze uhe umugisha kandi uhe imbaraga umugaragu wawe papa wacu Francisco abe nka Matatias ntazagire na rimwe yemera gutura ibitambi bigirwamana byo kuri iyi si aho byaturuka hariho hose wumve amasengesho dutuye maze ureba abepiskopi bose n'abatanye ubagarure mu murongo bakorere nyagasani bakorere kiliziya batavangavanga batatandaraje ngo bagende iburyo n'ibumoso
ahubwo bagume mu murongo wo gukorera kiliziya n'ivanjiri gukorera abakene no kuba bagaragu b'abakene buri kiliziya yawe abasaseridoti bose ubahe kumva ubutumwa bwabo baba aribo baba mbere na mbere aribo bituraho igitambo kugira ngo kiliziya yawe ibohoke isi irusheho kugukunda no kukumenya tugutuye abarayiki bose cyane cyane bagushakashaka n'umutima utaryarya hirya no hino no mu yandi madini yose umva amasengesho yabo nyagasani uyu munsi dawe kugarutse imbere yawe kugutura umuvandimwe inshuti yacu Esperance Mukashema turagutura Sisi turagutura na Cyprien turagutura Sheja ibuka nyagasani abasaseridoti icyenda bagwiga kurazo n'abepiskopi icyenda n'abapadiri abepiskopi batatu n'abapadiri icyenda bagwiga kurazo ariko uyu mutu gutuye n'abaguye bose ibusasamana cyane cyane ababikira bizuka reba abo bantu bose bo kukibuye abo bose bishwe bazira uko bavutse cyangwa se bazira urwango rw'abanyapolitiki babuze umuntu nyagasani akira abo bagaragu bawe mu ijuri wawe bareba uruhanga rwawe mu mubiri wakujijwe wa Yesu Kristu igihe imibiri yayo bo itegereje izuka natwe abagaragu bawe n'abaja bawe dutegereje imbaraga imbabazi zawe uduye kugendera mu nzira za Yesu Kristu tumukurikire tumukurikize twerekeza gakondo ariko tutibagiwe ko iwacu heza ari mu ijuru uduhe gukomeza kurangamira ijuru iby'isi tubirebe tubisumba tuzahore tugusingiza ku bwa Yesu Kristu umwana wawe ariwe nyine uremesha ibi byiza byose maze ukabitugabira dawe mani ishobora byose icyubahiro cyose n'ikuzo byose ubishyikirizwa na Kristu abagabwe nawe umwe bwa Roho Mutagatifu uko ibihe bihora bisimburana iteka amina nk'uko twabibwirijwe n'umukiza akabidutegeka kandi ubwo akabiduhamo n'urugero dusenge twita Imana umubyeyi wacu si umubyeyi w'abahutu si umubyeyi w'abatutsi si umubyeyi w'abatwa si umubyeyi w'abazungu si umubyeyi w'abirabura ni umubyeyi wacu twese nk'abantu ni umubyeyi w'ibiremwa byose byose dusangiye gupfa no gukira dusangiye no kubaho dawe mani ishobora byose dawe izina ryawe ryubahwe ingoma yawe yagirwe yose icyo ushaka gikorwe mu isi nk'uko gikorwa mu ijuru ifunguro ridutungura igihe none tubabare ibicumuro byacu nk'uko natwe tubabare abadutumye ntuduterane mu bitwoshya ahubwo dukize icyago nyagasani turakwinginze udukize ibyago byose ibihe turi mu bisakazemo amahoro impuhwe zawe ziturengere dukize icyaha cyose turinde n'amakuba yose mu gihe tugitegereje ya mizero mahire no kuza k'umukiza wacu Yesu Kristu ukubwami n'ububasha n'ikuzo ari byawe nyagasani iteka ryose nyagasani Yesu Kristu mazamutima zijya amahoro mbahaye amahoro yanjye niwite ku byaha byacu ahubwo wite kwemera kwa kiliziya yawe maze ku bushake bwawe hamaro kandi ubumbire mu bumwe wo ubaho ugategeka iteka ryose amina iteka amahoro ya nyagasani nawe kandi yahorane ntama w'imana wo ukiza ibyaha by'abantu tugirira imbabazi ntama w'imana wo ukiza ibyaha by'abantu tugirira imbabazi turahirwa twebwe twese abatumye ngo dusangirire ku meza ya nyagasani dore ntama w'imana dore ukize ibyaha by'abantu nyagasani sihe kwa kujya mu mutima wanjye ariko ari kujya mu mutima wanjye yangirakira umubiri n'amaraso bya Yesu Kristu bituragire bitubesheho bizatugeze mu bugingo bw'iteka amen sengesho ryo guhazwa burundu munsi y'ibirenge byawe Yezu wanjye
ndagupfukamiye kandi ndikuye ku mutima washegeshwe kandi wihana ngo usabye imbabazi nemeye ko jyewe wese ndi nk'ubusa busa imbere y'ikuzo ryawe rihebuje ntacyo ndi cyo ariko ndagusenga mu isakramentu ry'urukundo rwawe ndakuramya muri ukaristiya irenze imyumvire n'imivugire ndifuje kukwakira mu byumba byose by'umutima wanjye ukennye kandi ugukeneye impuhwe zawe ngutuye roho yanjye kugira ngo unyuzuzemo umunezero wo kuguhabwa mu masakramentu yawe ndashaka kubana nawe no kukwakira uroho ngaho usange kandi nanjye nje ngusanga yewe Yezu wanjye urukundo rwawe ni rugurumane mu buzima bwanjye bwose haba muri ubu buzima yewe na nyuma y'urupfu ndakwemera ndakwizera kandi ndagukunda uko ibihe bizahora bisimburana iteka amina dusabe nyagasani mana yacu tumaze guhabwa umubiri n'amaraso byawe kuzuzemo urukundo rwawe tuzuzemo imbaraga zivugurura ubwenge n'umutima twuzuzemo impuhwe zawe twuzuzemo ibyiza bituruka mu ijuru kugira ngo iri jambo twakiriye dusabira inshuti n'abavandimwe dusabira u Rwanda riduhe kugurumanamo ubutwari nk'ubwagurumanye mu mutima wa Matatiyasi agahagurutsa umuryango wawe kugira ngo uhindure ujye mu mpinduramatwara impindura myumvire n'impindura miyoborere nyagasani ha kiliziya yawe roho mutagatifu ayivugurure ayihindure nshya kandi aye n'imbaraga zo kugukunda no kugukorera wowe ubaho ugategeka iteka ryose amina ndakuramutsa Maria ujinema uhorana n'Imana wahebuje abagore bose Mariam mutagatifu w'Imana urajye dukubira twabanya bya n'igihe tuzapfira amina nyagasani Yezu nabane namwe namwe kandi muhorane ushobora byose nabaho umugisha abarinda icyaha n'icyago abarinde ibishobora kubahungabanya no kubabuza ibyishimo byo ku mutima ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu amina igitambo cy'Ukaristiya kirahumuje tugume mu mahoro n'ibyishimo bya Yesu Kristo yahorane nawe.